twikomereze ahangaha dongera mbwirwa ubundi butumwa nde kuvuga ku bundi butumwa Imana yampaye Imana irambira ngo Imana yantegetse gusengera irambira ngo nisubiremo ubutumwa abantu babwumve batazagira icyo bitwaza ariko ndahangaha Imana yahamagaye abagabo n'abasore ngo bayikorere barayininira birukanga ku ifaranga mbese nyine ifaranga ari bifaranga Imana irambira ngo mbwire abagabo n'abasore ngo ndetse abenshi bari kurira ngo mwabuze akazi iyo ni muhumure bagabo namwe basore akazi Imana izanya akazi mbega akazi we imbere mugiye gura na Yorodani hari imitwaro yanyu y'uburetwa nuko uzawikora wese nta buginga ateze Uwiteka arambwira ngo igihe kirageze kandi cyabasohoreye yuko abagabo bagiye kwifuza n'abasore kwambara amajepo nuko nabibwiwe Imana irambwira ngo irampamagara ngo yewe Riziki nanone ubutumwa arategetswe kubusubiramo kubera ibintu maze iminsi ndi kubona iby'ibisiga nuko nari narabuvuze ariko bibaye ngombwa ko musubiramo bwo ubuntu butumwa nari narabutambukije n'ubutumwa buvuga ukuntu nari naragiye gusenga rero njya gusengera ahantu mu musozi njya hasi ndi njyenyine nicaye nari naniriwe cyane numva ijwi rimpamagara risa n'iri hejuru ku musozi yewe Riziki we nitabanye isoni ni karame kugira ngo abantu bari hirya yanjye bataza kunyumva irongera ryamamagara numva ni nk'umuntu uri ruhande rwanjye yewe Riziki we nanjye ni karame kubera isoni irongera rimpamagara bwa gatatu yewe Riziki we noneho numvaga ari nk'umuntu undimo wese nanjye ni karame karame mwami irambwira ngo witegereje ibisiga bigurukira mu mujyi wa Kigali nanjye nti narabibonye witegereje ibigurukira Kacyiru narabibonye witegereje ibigurukira Karuma mu gasi cyatana narabibonye witegereje ibisiga bigurukira ku mugezi wa Yanza nanjye nti narabibonye irambwira ngo tega amatwi wumve amakuru y'ibi bisiga navugije impanda mu itorero abantu ntibayumva ariko ibisiga byo mu kirere birayumva ngo abantu bo muri iyi minsi bameze nk'abo ku bwanowa babwiye ko imvura izagwa ntibabyumva ngo bibera mu byo kwinezeza mu gukora amakwe mu kubaka amazu mu kugura amamodoka mu kubika amafaranga meza menshi ku mabanke mu kwambara neza mu kwiryoshya bameze nk'abo ku bwanowa mu tubyiniro mu kujya koga desi mu biyaga mu mapisine ngo nuko babwiwe iby'impanda ntibabyumva ngo ndetse niyo yavugaga ica mu gutwi yacaga mu gutwi hinguka mu kundi impanda ikigendera ikumva n'ibisiga iyo mpanda nta yindi nivuga ngo nje guhemba no guhana ngibisiga bikicyumviye impanda bibwira Imana ngo uratwibuka ubwo uje guhemba no guhana Imana ngo ibisiga byafasha amasengesho biri kwibutsa amasezerano basogokuruza w'ibisiga byagiranye n'Uwiteka igihe byakoreraga Imana bikagemurira eri inyama bikamugemurira n'imitsima Imana igirana amasezerano n'ibyo bisiga yuko isi itazarangira itagiriye neza ibisiga ubisoma arabisanga ahangaha mu byayishuwe ibice 19 ku murongo wa 17 ubisomara bisanga byitondere byayishuwe 19 umurongo wa 17 haragira hati mbona marayika ahagaze mu zuba arangurura ijwi abwira ibisiga byose bigurukira mu kirere ati nimuze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburira murya intumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'ubushobozi n'iz'amafarashi n'iz'abahekwa nayo n'iz'abantu bose ab'umudendezo n'abimbata aboroheje n'abakomeye amen kubw'ibyo rero Imana ngo ishatse gutuma ibisiga byanga kugenda
bikayabibwira imana kuko basokuruza bacu bagukora ugatahuta bahembye kwagwirwa ni kwabwirwa niki ko twebwe uzaduhemba imana irambira ngo ngiye kuva mu mwenda ibisika irambira ngo nitegereje umugi wa Kigali mbona ni hato cyane sanga sarari igihugu cyose cy'u Rwanda irambira ngo ibisiga byose byo mu mahanga byaratumiwe nabyo biri kwitegura kuza mu birori irambira ngo rero ngira abakristo b'ibigugu bamaze imyaka myinshi mu itorero bakoreye imana nibahabwa basorezwa amasezerano ngo nibihangane ntizava mu mwenda ibisiga gabo bantu basigare bene data basanga izabyicira imegeri cyangwa ikagusha isenene nyinshi cyangwa shikagusha inzige inzige zikaza ari nyinshi ibisiga bikarya nabwira ko abakunda gasosi muzaboneraho nuko kuko imana yumvishe gusenga kw'ibisiga mboneyo kubwira abantu bakoze amakwe babanje kugwa mu cyaha cyitwa vance gutanga vance ya imana yarambwiye ngo ingo zanyu ziravumwe zatangijwe ibuye ry'ubusambanyi imana irambwira ngo nzababwire ngo umurimbu zaratambutse icyo cyaha itorero ry'abamanikiye ibiganza ribemera ko musezerana murabizi neza ko uwishyingiye acibwa namwe rero mwakoze icyaha kiruta icy'abishyingiye abagiye nijoro ngo murutwa n'abagiye nijoro kuko mwakoze icyo kintu ngicyo kizira mukarenga mugahagarara he abantu bakabaramburira ibiganza bemeza ko muri abasore bazima n'abakobwa bazima kandi muri inkozi z'ibibi Uwiteka arambwira ngo nukuri izo ngo zose Imana izinyuzemo inkota Uwiteka irahatambutse nguretse ko yabahimishije kubahereza abahanuzi babakeshyenga bakababwira iby'amahoro ariko ntayo muteze ngo ariko muri abanye kwigendera ukeretse abagiye kwatura bagasanga abayobozi hamwe n'abakristo hamwe bakatura icyo kintu bakoze nibwo Imana ibasha kubababarira kwikomereze Imana irambwira ngo ahangaha ndacyakomeza kuvuga ngo abantu bitukuza wenda bavuga tirize ki yari itukuje bene data ubu ni uburwayi nubwo benshi bavuga gutya ni uburwayi njyewe mfite ntabwo nigera nitukuza mu buzima bwanjye nuko rero Imana irambwira ngo mbwire abantu bisize amavuta tukuza ngo yabaremye izi neza ko ari urukara nzabaze ngo mbese muzajya mu ijuru umwe arabaye inzobe irambwira ngo mbwire abadefiriza n'abasuka nzababaze ngo mbese Satani yavanywe mu ijuru niki yari yasambanye yari yishe irambwira ngo abibone ndetse n'inkozi z'ibibi umugabane babone mu nyanja ku muriro n'amazuku rero ngasozesha ubu butumwa igitabo nanone cy'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe Imana yambwiye ngo nongere mvuge ahi wacu kw'amaraso agiye kumeneka ari menshi nabonye ingunguru z'amaraso umunane nabonye imigezi itemba amaraso asimbisi mbibona nabonye imigezi itemba amaraso y'amaraso haraza nyabugogo iri gutemba amaraso nabonye ingunguru z'amaraso nabonye ikidendezi bona hantu kimeze ngiki nuki kidendezi yabona nyabarongo nabonye ahindutse amaraso itakiri ibiziba nabonye nyabarongo imiza abantu benshi cyane nuko ndabwirwa ngo mbabwire ijambo ryo mu byahishu 22 umurongo wa 12 haravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndi Alpha na Omega uwa mbere n'uwa nyuma itangiriro n'iherezo ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo hanze hazabimbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicenyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora nuko nahawe ubu butumwa mwakire neza ijambo ry'Imana bene data shutize umusaraba yemwe bakobwa muri kujya gusambana yemwe bagore muri kwiyandarika iherezo ry'ibintu byose riraje kandi ikimenyetso nacyo cyanti Kristo cyaje abakristo ubyumva byitondere niba warashyizweho kashe y'Imana nta yindi kashe
muharanira ubwami bw'Imana niba ngombwa mwemere no kuzirira kuko ari nabatubanjirije bemeye gushyirwa ingero abandi baterwa amabuye baricwa riziki nange uko niko namaramaje n'ukuri naho napfa niteguye gupfa niringiye uwiteka naho napfa namaramaje niteguye gutsanganira umukunzi wanjye kuko ndijwe ryurangurura mu butayu ngo mutegure inzira z'Uwiteka kuko Yesu yarangije kuza Yesu yageze ku butaka araje banyamadini imana iraje itarobanu yidini runaka mwese haba n'amakiriziya yose haba ngo kiriziya gatolika yaba abaprotestante yaba abadivantiste umunsi wa karindwi mwese imana iranyuza amacace runaka dore ko amadini yabaye menshi Uwiteka batambutseho iyaremye ijuru n'isi abantu bagiye bose ikitwa umuntu ngo mwavugaga ngo mbese Imana ibaho abeshi mwashidikanyaga mu mitima abasinzi ngo mbese ibaho abapfumu ngo mbese Imana ibaho abatinganyi ngo ntayo n'ukuri ngo mwese mugiye kubona amaso yanyu atangajwe no kubona Imana mugiye gushaka ubwami bw'Imana bitagishobotse nuko nabibwiwe kubivuga kandi nditegura nange ko Uwiteka nabishima ndasanganira umukunzi wanjye ahanyegerereje ku bicu ntabwo bafite n'ukuri naho napfa ndapfa nyiringiye ariko ndababwiye ngo mureke ibyaha muhunga urupfu rwa kabiri nibura n'uru rupfu rwo kwica umubiri gusa ariko uruteye ubwoba n'urwa kabiri guhora mubabazwa muhunga muri rutazima ubwo Imana igiye guhana inkozi z'ibibi murakoze nuko nabasuzaga abatuye isi yabiburayi ukoko kwiteka kurahari Amerika uko mwigeza abanyabwenge yabaza Amerika Imana irahatambutse muri Afrika Uwiteka imirindi yirumvikanye cyane cyane ipfundo ryose izingiro ribaye hano iwacu Rwanda kuko twebwe twavuze ko Imana ngo yirirwa handi ngigatahi Rwanda Imana igiye kugaragaza kwitahi Rwanda murakoze Uwiteka bane namwe ngabwira abantu ngo mureke ibyaha niba muzi ubwenge kubaha Uwiteka niko Yeremiya yavuze ngo 28:20 Yobu igitabo cy'uyu mugabo Yobu yaranditse aravuga ngo 28:28 aravuga ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byandiko kojejoka yewe Rwanda urasuwe dore byinshi bikubayeho yababa we dore amabariyeri araje yewe yewe Rwanda wari igihugu cy'igikundiro mu maso y'Uwiteka ariko Uwiteka aje kukwisurira nta nubwo yohereje izindi ntumwa dore Uwiteka araje dore abamarayika baraje Imana nguko yasuye Sodomo na Gomora ni ku Rwanda rusuwe Uwiteka ariziye aje kureba ko ibivugwa I Sodomo ni Gomora ari ukuri inzego zose z'ubuyobozi zabi z'umutekano z'amadini zose Uwiteka arahatambutse ntabwo arebye icyubahiro si n'uburanga arebye amashuri ntacyo avuze intwaro za kirimbuzi ibyo byose bishyizwe hasi Imana igiye kubahwa nyakuri murakoze reka dusenge data wera wo mu ijuru umwami w'abami dore nshiye bugufi ku birenge byawe niweho mana nyakuri niweho uzahoraho uri hejuru ya satano kaba hejuru y'abadayimoni uri hejuru y'imiryango yose ikorana na satani yitwa Eliminata ibigirwa mana za roza kuruwa ubufarumaso ibyo byose ubirusha amaboko ubiri hejuru birusha imbaraga uruwera uri hejuru y'abatunzi inzoka zibigirwa mana uri hejuru y'abishingikirije imbaraga zose z'imyuka mibi uri hejuru Uwiteka uri hejuru y'ubwenge bwose uri hejuru y'imbaraga zose yo kumenya kose uri hejuru y'abami n'ibikomangoma byo mwisi ndagushimye gitare cyanjye nta muntu utinya kuri yisi niyuje nta n'ubusaba uburenganzira rero mushyitsi muhire ubwo uje kudusura nange sabiye abatuye isi kugira ngo bashoboze kwitegura kuza kwawe kuko kugiye kuba umuborogo n'amarira ndabona beshi biteze imigisha biteze ibyishimo n'iminezero ariko Uwiteka icyama ukegenderera imitima y'abantu beshi bakera kupfa barimbutse ahubwo bakakugarukira
bakongera bakabona mu maso hawe. Urakoze Kristo kutabaye abantu benshi barimbutse cyubahiro kibi cyawe. Ndakwinginze babarira abantu babuze ubwenge. Ndakwinginze babarira abatuye isi kandi ngisenga utabara abarwayi kwa muganga bitabweho. Ingohereza ingabo z'abamarayika zifasha abaganga, hari ibyo batashobora kuvura, ariko uri mu ijuru umwami yuvuze ijambo rimwe gusa abarwayi barakira. Utabara abagore bagiye kubyara kuko niwe utuma batwita ubahereze no kubyara. Ayiwe utabare, utabare mana abari mu kaga n'amakuba haba no mu nzu z'imbohuhanyure. Nukuri ababa baragambaniwe na bagenzi babo, abo bose barenganura bakoze ibyaha bahe kwihana no gusaba imbabazi. Uwiteka utabara imfubyi n'abapfakazi. Urakoze nyakubaha kuri kumwe natwe, urakoze kutugiriye neza. Cyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen.